ubwo abarimu bose turabasuhuje, ubwo twatangiriye ku baganga dusuhuje noneho abakozi b'Imana bose babareyo, ubwo abakozi b'Imana. Ese padiri uturamukije ntabwo ari umukozi w'Imana? abakozi b'Imana barumva ari ukuntu byagiye muri churches bana muri katolike. Ubwo katolike biguma ari padiri. Abapadiri bose ndabaramukije cyane, ubwo mwese twizere ko mumeze neza. Ubwo gusa abantu bose tuzuzera abakinnyi babareyo bose. Witwa Tubane James. Tubane James yahaye interview mugenzi wacu bita Sadia Imana, aravuga ati giye kuva na kera ndagahinja nakundaga ati je simbeshya tigiye Rayon Sport niyo kipe mfana mu Rwanda. Ati nta bindi Tubana bamaze no kwigira hejuru, ntago wavuga ngo afite ubwoba ngo kuvuga ko akunda Rayon ngo batazamushaka ngo hajya hanga cyangwa hariya. Bavugisha ukuri yavuze ati genda umuriro rwose. Iyo yatsinze ndabyishimira iteka ryose, iyo yatsinze Rayon Sport ibindi ku mutima. Hari n'abandi bakinnyi benshi b'umupira w'amaguru mu ekipa atandukanye baba ari abareyo. Abo bose reka tugende tuhasanga bo baba banateretseho urushinge kugira ngo bumve amakuru y'ikipe yabo, kuko kuyakurikirana ubundi iyi ngiyi niyo source ya information ikipe ya Rayon Sport yashyizemo kugira ngo abantu bagende bamenya gahunda yayo muri rusange. Yes, Rayon Sport rero ubu tuvuganira mu myitozo mu Nzove, aho iri gukora imyitozo muri iki gitondo. Ni imyitozo ikakaye, ngabo twabonye impinduka zikomeye cyane kujyanye n'imyitozo isigaye itangwa bitandukanye hari na size ebyiri zishize. Uburyo imyitozo yakorwaga, burya iyo ukurikirana ikipe umunsi ku wundi yaba mu match ukanayikurikirana mu myitozo, ngabo biroroshye cyane kumenya ngo uyu mutoza akora ibi, akoresha ibi. Rimwe na rimwe hari n'igihe imyitozo bifata mu mutwe ukavuga uti ningerayo saa 9:30 atangiye harabanze shifoma, nirangiza barakora iyi exercice, nibirangira bakine wenda deka. Urumva ukaba ubizi kuva kuwa mbere wenda ukavuga ati kuwa gatatu bazahindura, kuwa kane boroshye kubera ko kuwa gatanu wenda bafite match cyangwa kuwa gatandatu. Urebye imyitozo ya Robertinho yakoreshaga mu myaka 2 ishize irasa naho yahindutse cyane, kuvaho kirasa n'uwitwa Baptiste wafatiye ikipe, kuvaho kirasa n'uwitwa Kayiranga Baptiste bafatiye iyi ekipe. Ari abatoza nk'uko bivugaga bagira character zitandukanye. Kayiranga Baptiste we ni umuntu wemeza uhitamo ko icyitwa condition physique ku mukinnyi cyakabaye kiri ku rwego rwo hejuru cyane, kuko barakubwira ngo imbaraga ahantu hari tala nyinshi, iyo tala nyinshi zahuriye hamwe, umuntu ufite imbaraga niwe ushobora gutwara umupira, umuntu ufite imbaraga niwe ushobora guhesha ikipe intsinzi. Niyo mpamvu rero condition physique nicyo kintu gikomeye Kayiranga Batista yongeyemo imbaraga afatanyije na Kirasa Alain ndetse na Jamal Mwiseneza. Ikindi kandi ni ibintu birimo bigaragara mu myitozo, barimo barakora n'amasaha menshi. Yes, bari gukora amasaha menshi, aho ubwo si condition physique gusa wongeraho na endurance kugira ngo baze ku condition physique, endurance ndetse na technique, ariko byose birajyana byanze bikonze. Nibwira ko ngo batari mu bijyanye na physique cyane, ahubwo bari kuri technique na tactique. Ese ikipe ya Al Hilal kinite twazayizibira dute? Kote foro yayo ni iyihe, kote febure ni iyihe? Ibyo ngibyo nibwira ko ubu ngubu ari byo kurebaho cyane aho umukino ugeze. Ikindi nuko muri iyi myitozo ngabo ntabwo wapfa kumenya first 11 y'aba batoza. Biragoye, ubundi twabaga tubaze, ariko biragoye ko wamenya first 11 yabo. Ikindi nuko abakinnyi bagomba kujyana n'ikipe, birumvikana n'abakinnyi 19. Reka duhere kuri gahunda ya ekipe mbere yuko tujya muri ku bakinnyi bari cyangwa se ku rutonde rw'abari bugende. Ikintu cya mbere nuko ikipe ya Rayon Sport ifite gahunda yo guhaguruka i Kigali uyu munsi. Ni ukuvuga abakinnyi ba groupe ya ekipe yose uko ari abantu hafi 30 baraza kugera ku kibuga cy'indege mu masaha y'isa 3 z'umugoroba, maze check-in ize kuba ikorwa nyuma. Indege irahaguruka saa 6:15 z'ijoro, ni ukuvuga biraba byamaze kugera kwa gatanu, ariko iminota 15 ya mbere y'uwo munsi, aho ikipe ya Rayon Sport biteganyijwe ko ihaguruka ni mu byiciro bitatu. Hari abari bunyure Kampala
Entebbe bakaza gukomeza Addis Abeba bakaza gusoreza urugendo rwabo i Khartoum hari abari bunyure Nairobi bagakomeza muri Addis ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Ethiopia bagakomeza Khartoum hariho n'abari bugende baganyura Addis bagahita bagera Khartoum muri rusange nguko uko gahunda y'urugendo imeze ni ibyiciro bitatu kubera impamvu yo kuba hari ikibazo urujya n'uruza muri aka karere muri izi zone harimo abantu benshi cyane bitewe na sana yese harimo abantu benshi cyane wenda ngabo kimwe mu bintu umuntu yanavugaho cyane abantu ntibumve ko hari ibyacitse kuko urabyuka n'ikipe ya KMCza i Kigali nayo byayibayeho yaje mu byiciro kandi byibura Tanzania kugira i Kigali ho ni nahawe baza mu byiciro aho umuntu yavuga ko rero n'ibintu bisanzwe udafite indege ye wese kuko ntabwo ari jet privé ikindi nanone umuntu yavuga yanagarukaho ni uko iyi kipe wenda bamwe bazahagera ku munsi w'ejo kuwa gatanu saa 4 ibyiciro bibiri byo bizasa nkaho bihagereye rimwe hanyuma icyiciro cya gatatu kizahagera saa 10:15 nibwira ko nta rizaba ryarenga saa 10:15 zo ku munsi w'ejo ku wa gatanu harizaba hakiri kare kuko bazaba bafite uburyo bwo gukora imyitozo ku wa gatandatu byaba ikibazo ari uko ikipe izagerayo hari igice wenda kizagerayo ikipe itagishoboye gukora imyitozo ariko gahunda yose ya ekipe uko ipanze bizakomeza kugenda neza aho hari kuri gahunda none reka tujye ku rutonde yes ku rutonde rero nuko abakinnyi ari 19 bivuze ko hiyongereyemo umwe ugereranyije na 18 w'ubushize uyongeremo rero ni Saddam Nyandwi urimo hanyuma Bizimana Yannick ni umukinnyi w'umwataka Kiza Hussein Mugabo Habimana Hussein Iradukunda Eric Radu Iragire Saidi Irambona Eric Iranzi Jean Claude Kakure Mugeni Fabrice Kasereka Kimenyi Yves Mazimaka André Mugisha Gilbert Nizeyimana Milaf Nshimimana Amlan Nyandwi Saddam Rugwiro Ervin Rutanga Eric Sarpong Michael Sekamana Maxime ndetse na Urimwengu Jire abo ngabo ni abakinnyi bagomba kuba bahagurukana na ekipe abo nibo ekipe nyine abandi bose bagiye kubera abangaba nibo bantu b'ingenzi cyane bari muri uru rutonde ariko muri rusange bazagenda bari kumwe n'umuyobozi wa delegation Munyakazi Sadat ni umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport hakaba Kayiranga Jean Baptiste ni umutoza wayo mukuru akaba umutoza umwungirije Kirasa Alain ndetse no physical trainer cyangwa se umutoza wa physique Mwiseneza Jamal hari kandi umutoza w'abanyezamu Kaliyosubura Hennington akaba ari umutoza ukomoka mu gihugu cya Uganda Mugema Charles team doctor cyangwa se umuganga wa ekipe hakaba Nkubana Adrien ni team manager niwe umuntu yabyita ko hari kuri bande touche niwe ubuyoboye niwe ugomba gukoordona ibintu byose hakaba Nkurunziza Jean Paul ni media officer akaba azajya ari bujyane kandi n'umugabo witwa Rukundo Fidel akaba ari perezida wa komisiyo ya discipline cyane muri komite nshyashya hakaba Nkurunziza Emmanuel Ruvuyanga ni umunyamakuru mugenzi wacu kuri Radio Rwanda akaba kandi muri ibyo iyo abantu bagiye kugenda bagomba kugendera hamwe sitiyo bagiye mu gikorwa kimwe kugira ngo ibijyanye na visa byorohe akaba n'umufana umwe rero yitwa Ganza Gisa uyu nguyu wenda babyumve neza ntabwo ari ekipe amutegeye uyu ni umuhungu wa perezida Munyakazi Sadat yabaye uwa mbere mu ishuri amuhemba kumugurira itike y'indege guherekeza Rayon Sport izo ni aferi za famille ntabwo umurebe yakabaye yicara ngo yibaze impamvu umwana wa Sadat yagiye kureba none ni ubwa mbere se ko ajya no mu bindi bihugu ni kuba se nyine yahisemo kumujyana hana cyangwa hariya ntacyo Rayon Sport iri bushore mu kuba uyu muhungu witwa Ganza Gisa w'umureyo nawe umuhungu ukiri muto agiye kujya iyi karito mu kureba ikipe ya Rayon Sport ni ibyo ngibyo abo nibo bakinnyi iyo niyo groupe muri rusange y'abagiye Khartoum yes niyo groupe y'abagomba kugenda i Khartoum ubwo nicyo wenda umuntu yavugaho ikindi nuko ikipe muri rusange navuga ko ngabo iriteguye iyo barebye bari mu myitozo ubona ko icyizere ari cyose icyizere kirahari nibyo ntabwo umuntu yavuga ko
ari ibintu byoroshye gutyo bisaba kubikorera ariko nanone Rayon Sport buriya uzagane n'abasaza benshi bayizi bakubwira ko iyo iri hanze ari bwo uyimenya neza nubwo yumva akenshi bavuga ko ngo nta pressure abakinnyi baba bafite bakina umupira wabo w'umwimerere. nahoze ndeba video ya Haruna Niyonzima mu gihugu cya Tanzania ubwo ikipe ya AS Kigali yageragayo itangazamakuru rya Tanzania rifata Haruna Niyonzima nk'umunyatanzania nicyo kintu cya mbere kigaragara kubera imyaka 7-8 yaramaze muri iki gihugu cya Tanzania nabo baragenda bakamufata nk'umunyatanzania uko bakimubona aho kumubaza imyitegurire ya AS Kigali ibintu nk'ibyo ngibyo bo bamubajije ku bijyanye na Simba Sports Club bavuga ati ko Simba Sports Club yanganyije na UD Songo yo mu gihugu cya Mozambique ese hari icyizere cy'uko iyi kipe ya Simba Sports Club yayisezerera. Haruna yavuze ati siyo rayisi ati ntabwo byoroshye atariko birashoboka ati Simba Sports Club igira iyo mentalite y'uko iyo mwanganyije matchare returi mu muri buhanganisha no kugutsinda. Rayon Sport nayo rero ubwo naringa komojeho kubera mentalite ikintu kiba mu mutwe ikintu cya mbere nukuba mu mutwe harimo ikintu kirimo. Nabonye Kimenyi Yves muri interview yaduhaye ejo bundi twanyujije ahangaha yaravuze ati twebwe twageze muri Rayon Sport batubwira ko Rayon Sport itagitakariza hanze. Nuko iyo ni philosophy ya equipe ni mentality igomba kuba muri buri umwe uri muri groupe ya Rayon Sport abakinnyi abafana abatoza n'abandi bose bafite bahuriye na Rayon Sport hanze y'u Rwanda ntabwo byoroha. Abantu barabyibuka ubwo ngiye kujya mu myaka ya vuba imyaka Rayon Sport yagiye isohoka ahambere reka duhere 2013 Jean Paul ni yitwa Leopard de Resi nibo byibuka matchale yari yabereye i Brazzaville aho bita kuri Pointe Noire ikipe ya Rayon Sport irashoboye kunganyirizayo bivuga ko bitari resultat mbi kunganyiriza hariya busa ku busa byari resultat nziza muri rusange ahubwo mu rugo abariza kudekonera birangira inganyije 2-2 irasezererwa. 2014 ikipe ya Rayon Sport ntabwo ubwo niho yahuraga na Leopard de Resi nyine. 2015 ikipe ya Rayon ibikubitanye niyo bita ubwo haciyemo sezo imwe hasohotse apedi na polisi noneho 2015 ikubitana niyo bita Panther Dinde. Rayon Sport gukina na Panther Dinde Rayon Sport yagiye muri Cameroon mu mujyi wa Ndeye nyine itsindira yo igitego kimwe ku busa niba abantu babyibuka neza. Rayon Sport izi Kigali umukino uza kurangira ahubwo inganyije match retour ko igitego kimwe ku busa yari yatsinze hariya cya Kawunga sinzi niba abantu babyibuka. Rayon Sport ahubwo yaje i Kigali iranganye kandi yaratsinze match ari ubona ko yakonvenkaga cyane. Umukino ubanza wabereye wese yikarifiye mu yindi round match yise Rayon Sport yise tombora ikipe ya Zamalek 2015 nyenda byibuka hari ku itariki 5 z'ukwa kane hari nibwo hari ku itariki 5 z'ukwa kane nibwo habaye match retour i Kigali. Rayon Sport yatsinzwe na Zamalek ibitego 3 byose ku busa kuri Stade National muri Remera bagiye i Cairo kuri Cairo International Stadium. Rayon Sport itsindwa ibitego 3 kuri kimwe yanahushije penalty nuko ngo byarashoboka ko byari kuba 3-2 icyo gihe ndumva ari Fuad Ndayisenga wayihushije yari mu ikipe ya Rayon Sport aho byari 2015. Rayon Sport yongeye gusohoka mu 2016 na 17 iyo ni ya sezo yageze ku muryango w'amatsinda biranga. Icyo gihe ababyibuka neza ikipe ya Rayon Sport yaragiye ikina n'ikipe yo mu gihugu cya Sudan y'Epfo yitwa ya kipe muri Sudan y'Epfo Rayon Sport yakinnye nayo ikayitsinda ibitego 4 ni ikipe bita Wawusalam. Rayon Sport yagiye yari yinyagira ibitego 4 byose Wawusalam hashyushye cyane ngo barimo bamwe cyane Mukaru kuri bench cyane Wawusalam. Rayon Sport yanyagiriye ibitego 4 Juba i Kigali itsinda 2 ku busa. Birumvikanisha iki? Birumvikanisha ko resultat yo mu rugo
urebye muri imyaka ya vuba ntabwo ari nziza cyane nk'iyo hanze y'igihugu. ubwo nari ngerageje kuvuga muri iyi myaka ya vuba wenda aho abantu bashobora kuba batanibuka kampeni ya CAF Confederations Cup na Champions League yo ntabwo ndi buyitindeho cyane kuko ibyo ni ibya vuba ahangaha abantu benshi barabyibuka ibijyanye no kuba Rayon Sport yaragiye kwa Mamelodi Sundowns abantu batayicira kari urutega bavuga ati rwose irahiye ngiyi ifite ibibazo byinshi cyane iraza gutokombera, ariko bikaza kurangira abantu batunguwe no kubona umusaruro mwiza wa ekipe. Rayon Sport yatsindiye kwa RRB, Rayon Sport yanganyirije kwa USM Alger, Rayon Sport yanganyirije kwa Young Africans, Rayon Sport kandi yanganyirije kwa Young Africans abantu bataba kubita gatoki ku kandi abantu niba babyibuka neza muhireke Veushije igitego ari mwizamu ndani wenyine. Rayon Sport yatsindiye kwa Gor Mahia Kasarani Moi International Stadium, match itazibagirana ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport. Igitego cya Bimenyimana Bonfils Caleb n'igitego cya Rutanga Eric kuri Kufra. Ibyo bintu byose nari ngarutse mu minota mike nari maze mfashira ijambo byari byo kwibutsa abantu ko mu Rayon Sport cyitwa away games ibirindwa mu bibundi kenshi. Yes, ibirindwa mubi cyane. Ubwo ni byinshi byo kwitega cyane kuri Murera, uburyo hari atmosphere cyangwa uburyo ubona abantu bameze, ukareba uburyo bari kwitegura, ukaba wenda wavuga utaba abantu bacitse n'intege, sibyo? Ariko noneho hari n'ubundi buryo ureba ukavuga uti uko byagenda kose uko nakwitwara gutya na gutya, ariko n'icyizere kirahari mu mutima urebye uko ekipe yitegura. Abasore rero navuga ko bo bariteguye bameze neza. Ikindi nuko ikipe ya Al Hilal nayo nta yindi option navuga ifite, donc ntabwo izigera abataka bayo yaba umwe bavanye muri Tunisia n'uwo bavanye muri Algeria nabo ntabwo izabona. Oya butabonye Kigali bo nta buzabona muri match retour. Icyo cyo nicyo niyo uko niko ibintu byo bimeze. Ntabwo wavuga ngo hari abakinnyi bande Hilal yo izaba ifite Rayon Sport idafite, ibyo byo ntabwo byashoboka. Ahubwo ikintu gihari nuko Hilal nta avantage ikintu yaba ifite nukuba izakira imbere y'abafana bayo kandi iratsinda igitego hanze, bikaba byayibana bibi cyane mu gihe Rayon Sport yabona igitego hakiri kare cyangwa se ikakibona mbere ya Hilal. Ibyo ngibyo byakaba ariyo ntego ya Rayon Sport muri match retour. Yes, ubwo muri rusange niyo ntego, ni gahunda, ni ugutsinda uko byagenda kose. Bigenze tuje guca mu bitekerezo bitandukanye, ngahora wumvise umugabo uzi umupira ku mugoroba umupira ariko uzi no kuganira, kureka akabanza akakumva yarangiza agahita kubita mu mavi ingingo ze, azi ibintu by'umupira cyane. Muri rusange nabaye nishimiye guhura nawe nubwo nshaka tumugaruka umwe. Yes, reka tujye mu bitekerezo. Reka twakire rero abantu ku mirongo ya telefone, ubundi bagende batubwira uko ibintu bigiye bimeze, baduhe ibitekerezo byabo. Halo. Yes. Salama Jean Paul Nangabo. Salama. Ni Dani mu Gashyekero. Suza abayobozi bari mu Gashyekero. Yego. Ariko ndeze na Papa Shakina na Damascene. Yego. Bashimira ku makuru meza mutugejeho ikipe yacu Sport. Ndabwira ko bagomba kwitegura intsinzi izakura muri Karitumu. Yego. Rwose njye intsinzi iri kumpumurira 2-0 urabona nibyo Rayon Sport izatsindira hari. Kabisa kipe yanjye ndayizeye izabikora. 2-0 dutahukana intsinzi tumeze neza cyane. Asante sana mzee. Sawa mwakoze. Yes, asante sana rero, ubwo tugenda dukomeza tuganira. Ndabona udufoto twiza. Utwana tw'amavubi. Twa under 15. Ariko ngo harimo utuntu tuzi gucenga cyane. Uri utsinda 3
iyo utsinda bitatu ingunga. Alo halo yes mwaramutse mwaramutse mwaje mute Jean Paul ebana ndaho meze neza. kibanye tuwera yego uwera njye icyo nakwifuza ni uko mu gice cya mbere twabona basi ibitego bibiri. Yego tukabona ibitego bibiri hanyuma mu gice cya kabiri tukarinda nk'izamu basi wenda, ariko igice cya mbere tugomba kubona ibitego bibiri. ibyo ni ibyifuzo urabona bishoboka se? urabona bishoboka? urabona hari posibilite yabyo? birashoboka cyane. icya mbere ni ukuganiriza abakinnyi bakababwira bakareka kwishyiramo ikintu ngo ikipe yaradutsinze cyangwa ikipe irakomeye ishobora kutunanira. bishyiramo ko bishoboka ibintu byose, bishyiramo kandi ko bashoboye kandi bafite imbaraga zishobora gutsinda. ibindi byose babyirengagize barebe imbere mu izamu nta kindi. ibitego bibiri twabibona pe. asansana murakoze. Yes, ubwo nanababwira ko gahunda amakuru ya mbere nyine bazajya bayabona hano, amafoto, ibintu video, ibintu byose ngo bazajya bayibona 5/5 cyane kabisa. bakurikira ikindi nuko n'umukino ku cyumweru saa 9:30 hano mu Rwanda, umukino uzabageraho 5/5 cyane kuri liste nyine y'umuntu abantu babyumvise ko Jean Paul Nkurunziza hari imikino mpuzamahanga yarayikoze myinshi cyane. uyu ntabwo ari wamunanira. Yes, ntabwo ariwo wananirana. ubwo saa turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye urumva, barimo Tekino Mobile, iduka rya Tekino Kimironko urumva, bicuruza amatelefone. ubwo ngubwo ndatugaruka ku ibikoresho byose bacuruza n'amasaha yose bakora n'iminsi 7/7. hanyuma kandi Archipel urumva, Archipel ni akabari k'inyamirambo k'abareyo twitwa Skol. ako ni kariho ikirango Rayon Skol. ikindi ni uko ubwo aba bose tuzaba turi kumwe neza cyane. abandi ubwo hotline aho ubwo dushobora kuzaba turi kumwe. hanyuma ngabo tujye mu matangazo y'inteko rusange z'amafani club, sibyo? mu matangazo y'inteko rusange z'amafani club mbere y'uko dukomeza no kugenda twakira ibitekerezo byanyu turagenda tubicanga gake gake. uyu yagize ati ubuyobozi bwa Ruhango Fan Club butumiye abanyamuryango bayo bose n'abifuza kuba abanyamuryango bayo bose ko hateganyijwe inama y'inteko rusange hanafungurwa ku mugaragaro. Ruhango Fan Club izaba kuri iki cyumweru tariki 25 Kanama 2019 saa 9 kuri White Horse Hotel. ni iruhande rwa gare nshya ya Ruhango. umuyobozi wa Fan Club yitwa Tuyisenge Theogene ndamusuhuje cyane, perezida wa Fan Club ya Ruhango. umuntu avuze hariya mu Ruhango ni Nyanza birajyana urumva. abantu b'abanyenyanza, abantu b'abanyeruhango, mu mayaga hariya hepfo, mayaga kwa bafuraha. Urafuraha avuka mu mayaga urumva. bose reka tubasuhuze ku munsi w'ejo mbararikira ko tuzaba muri izi studio tubafitiye umuntu waririmbye indirimbo yitwa Isano ry'Inyanza. Isano ry'Inyanza tumirwa wacu ahangaha muri Rayon Time. umunyamuhanga bafite na Fan Club yitwa Isa cyane. ubwo rero tuzaba turi kumwe muri izi studio n'abantu bose nyine bo muri ibyo bice bakunda Rayon Sport bose tubaramutse. Yes, hanyuma mu Gisaka nabo ubuyobozi bwa Gisaka Fan Club buramenyesha abanyamuryango bayo n'abandi bifuza kujya muri Gisaka Fan Club ko dufite inteko rusange ku cyumweru tariki ya 25 z'ukwa 8 2019 izabera kuri Bar Zenith isaa 8 zuzuye. muzaze muri benshi dukomeze kwiyubakira gikondero yacu. ni ku cyumweru yo ku itariki 25 ubwo n'imbere y'umukino Rayon Sport izaba yesuranamo n'ikipe ya Al Hilal. hanyuma Gikundiro Forever imfura mu zindi ati ku banyamuryango bose ba Gikundiro Forever Group. ubupfura bwo kuba yaraje mbere ikagira nk'umuntu yago ushatse kuvuga ko Fan Club ya Gikundiro Forever ari ubupfura bonyine mu buryo bw'Abanyarwanda. ni imfura mu kuvuka, mu kuremwa, mu kubaho. impamvu inama y'inteko rusange isanzwe urumva
ubuyobozi bwa Gikundiro Forever Group buributsa abanyamuryango bose ba Gikundiro Forever ko hari inteko rusange isanzwe izaba ku wa 24 z'ukwa 8 2019 ikazatangira ku isaha ya 2 zuzuye aho inama izabera ni Marenge City Pub kwa Murenzi. Buri wese arasabwa kuhaboneka ndetse Gikundiro Forever kuhaboneka ndetse no kuzubahiriza igihe kuko bizigirwamo ari ingirakamaro. Bimwe mu biri ku murongo w'ibyigwa: kwakira abanyamuryango bashya, kurebera hamwe raporo y'ibikorwa byaranze Gikundiro Forever Group ndetse nuko twitwaye mu nzego zose umwaka w'imikino ushize, gutora inzego zose zigize Gikundiro Forever, utuntu n'utundi. Dufatanye twubake Gikundiro Forever na Rayon Sport twifuza. Umuyobozi wa Gikundiro Forever Bwana Sekera Muhire Jean Paul akaba ari na SG w'ikipe ya Rayon Sport, akaba ari we washyize umukono kuri iri tangazo. Inteko rusange ya Gikundiro Forever ntabwo iba yoroshye, ntabwo bazajyamo bazagende bari tayari, bazagende bari tayarishe kabisa. ubwo wa mugabo yarimo nkosora uwo bita Bizimana Leon urimbye isaro ry'Inyanza, uriya ngo ni wo mu Ruhango biriya bice ni iby'iwabo, ahubwo we aba Muhango ubu ngubu hanyuma ashakishiriza umugati, ariko ubundi umugabo ni wo mu Ruhango. Muri rusange rero tuzatumufite muri studio zacu ku munsi w'ejo. Reka tugende tunyuza amaso mu bitekerezo byanyu abagiye batandukanye. Yagize ati nitwa Kadenesi ndi mu Gasura, ati dufite ikipe dufite si yo kuburira icyizere, tugende twatake dushaka igitego cyo hanze kandi dushyire hamwe ibindi bizikora. Ariko bakagira ati akoze ngabo ahantu inteko rusange izabera ngo bita Marenge City Pub urahazi? Ntaho nzi impamvu narigize inteko rusange se bayijyanye mu ntara. You to ask Forever rwose batubwire ati mwaramutse tutazabavuma Mugabo na Jean Paul ni Nyamasheke. Mu mukino byose birashoboka gusezerera iriya kipe kandi si nshidikanya ko bizakunda. Ashishikarije abafana bose kuguma inyuma ya ekipe twese hamwe aho turi. Perezida Doneri Ruhamyamboga Paul udukurikiye turamusuhuje cyane. Mzee wa kazi Perezida Doneri Muvunyi ndabasuhuje cyane. Jemuve muri Blue Winners, Maître Zitoni Trust Supporters n'abandi. Maître Zitoni cyeka Rayon Sport arayizi inguni zayo zose azi imyenge yazo n'ibirimo. Ari umuntu nabonye uzireba kabisa kubwira uko ibintu byari bimeze mu myaka 27-28 ishize, uburyo Rayon Sport yahaye abanyarwanda ibyishimo mu 1994 byubatswe mbere yo gupfubywa ibyenda n'amahano yose yo mu Rwanda, jenoside yakorewe abatutsi. Ariko ubundi Rayon Sport yari ikipe ikomeye, yari kuza bino tugeraho tukavuga ngo Simba Sports Club yageze mu mafinali, Vitalo yageze mu mafinali. Ya mwaka ashobora kuba Rayon Sport rwose. Yes, abantu bakinaga utuntu tw'udutaronade n'udufente twatari twitaga dini. Hanyuma ikindi ni uko wenda wamenya ni uko kuri ekipe ya Rayon Sport turagenda tugana ku musozo kuko iminota yagiye. Ariko kimwe mu bindi bintu umuntu yavugaho urumva ni uko abareyo nayo bumvise uburyo tekerezo batanga, uburyo bari committed, kitumva bafite icyizere ikipe ko ari ibyo yazakorerayo. Akandi kantu wenda nakubwira ni uko birangiye hantu mpamenya ngo ni Nyacyonga, hirya Nyacyonga. Ariko se ahantu twigeze guparika turi kumwe na Furaha buriya ahantu heza ukuntu Nyacyonga haruguru y'umuhanda Furaha de Bruin banza ari hariya wa muntu kabisa. Yes, ubwo tujya tugana ku musozo twakira umuntu umwe ubundi dusoze. Agiye. Allo. Mwaramutse. Yego. Yego.
tekereza n'ikibuzi buriya igihe kiburana hari igihe kikuburana neza neza telefone yanjye halo halo byananiranye angaba umuntu bita Kazanenda uramuzi mzee Kazanenda w'Irwamagana muri iyo kipe yari arimo kuri gatatu yabanjemo kuri gatatu Kazanenda nawe ngo ari kutwumva aradukurikira Kazanenda François niwe ubikubwiye se niwe ubikubwiye cyane umuntu bari kumwe Kazanenda ntabwo ari ubimbwiye n'umuntu bari kumwe mubwire ko tumushaka ahubwo azaza tuganirire azaza tubwire neza uko ibintu byagenze ariko Kazanenda ni umuntu utapfa kubona amara batwara ikinyabiziga okay aha ubwo rero reka tunaramutse abantu mu Isibo fan club Isibo fan club abitwa ba Evode abitwa ba Innocent abitwa ba buriya ubita manager Kajuga uzi ko ari yabamo niwe muvugizi wayo Kajuga ubwo rwose reka tugende tubatera yambo cyane tubasuhuza ikintu nkundira Isibo fan club ifite nk'uko andi ma fan club yose agenda agira imyihariko yabo mu Isibo fan club bo ni abantu usanga bakunda aba legends cyane uzasanga kenshi bari kubona ba Sembagare uzabasanga kenshi bari kubona abantu bakiniye Rayon Sport mu myaka ishize ubwo rero niyo specialite yabo